Once upon a time, there was three hunters. One was called Ludovico, and other called Gahid, and the remaining one was called Morero. Those three hunters were closer friends, and their life was based on wild animals. I said the above they were hunters, but those friends of Ludovico, they were not aware of how Ludovico knows to speak Kinyarwanda. It was one time when one hunter became jealous of Ludovico due to that he has a beautiful wife. That hunter was called Gahigi. ariko uyu muntu uri hano ntabwo yumva ikinyarwanda, ntabwo yumva ikinyarwanda. Wowe rero urabyemera wa mugore zamutwara? Njye nabwiye ntabwo nutabyemera nzakwica nawe. Finally, Gahigi had a plan of killing Ludovico in order to get his wife. Uzongere uzabyibeshye ubyange usambona. All this plan was heard by Ludovico, even though he pretended to be not aware of it. As soon as possible, Gahigi discovered that Ludovico heard everything about his plan. In such case, he lost the ability of killing him, and he decided to use poisoners. And he poisoned all members who were there in the home of Ludovico, and only the wife of Ludovico remained alive alone, and he went to live her. When Ludovico got home, he was welcomed by dead bodies, but he didn't saw his wife's body, cause his wife was already taken away by Gahigi. He directly made two teams. One team go to hunt and other team remain in the village for protection. One day, one team which was led by Morera was the one to protect the villagers, but that day things went in a bad way.
wese uvuye hesha wibona se ko ndi ku muhigo nyine ahubwo siko tuba tuzi ko wapfuye byagenze bite mwaranyishe nyine ariko se ko mbafitiye amakuru ameze ute kagira inkuru amakuru ameze ute umusozi wagiye ati ibibazo rwose aho singiye n'ibindi aho kamureka wanyanenga ndabona wowe wanaronze ndeka sawa wowe waronze kandi kukubikira ariko mumeze nziza ntabwo umuhigo wanjye wahagije ariko iri shyamba ndabona rikomeje kuba ikibazo. Wese ntabwo ari imbeho iri aha ngaho. Imbeho nyine ni original ariko noneho murabona twabuze n'umuhigo. Umuhigo wabuze pe. Gusa njyewe noneho ndarambiwe ndanacutse. Aka kanya urarambiwe? Ndarambiwe rwose. Ibyumweru bibiri umuntu ari mu ishyamba higa ariko nta muhigo. Njyewe ndarambiwe rwose. Oya. None abaturage bacu byanze bikunze badufashe nk'ibirwari kabisa. Oya wibwa gute? Uzozi ko sindi ikigwari. Tugomba kujyana umuhigo. Kubona se ko mbona bigoye nabyo. Gusa twarengeye bwami tuvuga ngo ibyumweru bibiri baratwizeye nk'abantu. Abantu urabona uriya mwami twamubwira iki? Tugeze dafite umuhigo. Gihati mujye mumenya ko ari ahantu hakomeye. Ndobi. Tuvugisha ukuri koko. Ubu ntabwo ujya ukumbura Cecilia sha? Cecilia? Umugabo Gahigi wa umuzi? Gahigi ndamuzi. Gahigi uramuzi? Gahigi uzi ibyo wankoreye? None se Rudolphe, ibyawe na Cecilia byagenze bite? Ariko wari uzi ko njye na Cecilia tutakibana. Gahigi ubundi ntegeremo barazi ko ngewe ndi umunyarwanda, nanjye namuhishe ko ndi umunyarwanda, nkivugira ikigande we ntamenye byari kuko naramukemanze kuva mbere hose, mbona atari umuntu mwiza, nanga kumuhishurira ubundi, nuko aragenda we namurera, twagiye guhiga umunsi tumaze kubona umuhigo, maze kubona ko ibintu ari sati,
reka nkubwire murere ati wari uzi ko umugabo atazi ikinyarwanda ntangira mpita negera umuntu nyine winjije pe tari kumva yaseka rwose nk'umuntu uri kumva story bya bindi byawe Rubizi azi ko mwana wacu atazi ikinyarwanda ntabwo narizi none se wari uzi impamvu Rusasa yapfuye ntabwo nyizi wari uzi aho wamwishe oya ntabwo ubizi ntabwo mbizi rero mva nkubwire yewe ndi gushaka uriya mugore ndi kumushaka uwo mugore ni amahano gute ute wajyana umugore w'inshuti yawe umugore w'inshuti yanjye se umugore w'inshuti yanjye afite umugore mwiza mwana umugore tugomba kumutwara ntabwo nabigushyigikiramo wabishyigikiramo urabona wowe nagukuye mu karaga kundi ku kabari muzana hano kugira ngo dukore akazi tugenda mu bindi dukore ariko uyu muntu uri hano ntabwo yumva ikinyarwanda wowe rero urabyemera wa mugore zamutwara njye nabwiye ntabwo nutabyemera zakwica nawe niba utabyemera zakwica naraje mvuye ku muhigo n'umuhigo nkubitwa n'inkumi sanga abantu bose baryamye hasi nta n'umwe uri kuvuga ntibigeze bamenya ibyababayeho ubwo ibyari byabaye hirya yazanye uburozi arabaroga bose barasinzira atwara Cecilia nuko mperuka Cecilia umuntu wo mukimbaza Cecilia ndumva muri kunsubiza mu bihe byashize kandi simbishaka ahubwo mwebwe mu gitondo urabona burije muryame mucunge bagenzi banyu wowe uracunga uraryama amasaha 3 nawe uryama amasaha 3 nanjye nuko ejo mu gitondo tuzajya guhigira gusa nyine utubabone ntabwo tuzongera kubaza inkuru yawe ya Cecilia ubwo turayimenya ntabwo mwari muyiza ariko nta kibazo ngaho ni muryame rero reka turyame ariko wenda hari ejo ubwo ibindi n'ejo kuri uwo muhigo nta kibazo tuzajya guhiga gusa nizere ko nta byo kuvuga mu mashyari ibiki dukora ibintu neza nk'abantu nta byo kujyana umutima mubi siko bimeze ndabizeye Hoya ningi murongora ningi mutereta. Ningi mutereta kuya. Ejani ufate Suzanne tete twani wanje. Hoya ningi murongora ufate Suzanne.
twageze hagati akagereranya ntabwo birakuze tuzagaruka inshuro 5 birakuze ntabwo tuzongera ihangane reka tumuhumurize yabikoze cyane ntabwo yabikoze ntabacice umuhuhiresha aya umwana b'umutabare ntabacice dore yavanyi abana b'abanyarwanda shaka ariko shaka abana b'abanyarwanda abana baje hasi bose cyayo yo tubigira tegutiye turabitimbagura kuko akabikubita yigeze nuza bakumaze gushimana shamuzinga muri gihati tatanye bisha nicyo kibazo kumvikana kandi ibisore byaho kucyukina gufata nibijyarugamo mutuze mabye tugiye mubahe tubajyane muri gihati wa muhigo oya tubajyane muri gihati tubajyana muri gihati nako twumvikana nako twateza intambara ku baturage bacu kandi tugomba kubarinda ahubwo tugiye kubagira imbohe none ko bafashe umuturage wo muri gihati n'ubundi tubakomagura cyayo aba bagabo tubakubite tureke bigendere karima rwose abantu bo muri gihati baraturembeje kujya bafata ku ngufu ibiki byose ibibazo byabo turabirambiwe rwose aba bagabo nibabambwe rwose pe nibabambwe mwese nibyo mwemeje nibabambwe cyatube abatera amabuye oya mwese nibabambwe aba bagabo hasi kumavi ko bareba tubakomagura bava tubatanga tugenda mu kazi kubita mu binoze uretwe tuzi nk'inyangamugayo niwo muri gihati umutwara umushira umutware mutujyane haguruka beba haguruka babasha haguruka
birakemuka. Ikibazo kigiye Birakemuka. Databuja. Ndakumva. Hano hari ikibazo twafashe umuturage wawe ari gusambanya umukobwa ku ngufu mu bwami bwawe. Ndaje gatoya. Turabategereje mwami. Ndaje gato kurangiza. Kari biki byabaye? Umutuza mumbwire. Mwami. Ndakumva. Hano dufashaze umugabo bari gusambanya umugore ku ngufu. Ariko tubakozera mu maciri igihano. Abagabo ni bafashe ku ngufu? Yego rwose mwami. Bavuze ko abantu bazakora ibitekerezo n'ubwami tubagenza bate? Wafashe ku ngufu ari hehe? Muzane hano. Databuja mubahira imishiki yose bayihinge. Icyifuzo cyiwe nta wundi ufite icyifuzo yatanga? Nami Ndakumva. mubabambe. Mwami mubace mu bwoko bwa Gihati. Maze kumva ibitekerezo byanyu. Reka duhamagare wakorewe icyaha nawe yajyana imbere atubwire uko byagenze. Yamuhemukiye. Ya. Kino gihano. Mukobwa. Abagote tubakorera iki? Abaturage ba Gihati. Abagabo bakoze ibidakorwa. Cyane. Umwanzuro tufashe ni ukwirukana bakatuvira muri Gihati. Batuvire muri Gihati. Bagende. Ukuntu ayigurukiye mumbaze ngo byayemeza uti noneho turamanutse ndakubita ndayi squat buriya rero harangiye nari narangije kubona ko amaguru y'inyuma yasigaye niyo mpamvu nari nahise ko nyivizira kaci ubu urayiryamiye ubundi haranese nguti ntabwo yari kuncika kuko nari narangije kubona ko wowe wateye iki kirayihusha nayicumise iranga nari narangije rero kuyireba ko iri kugenda siga amaguru y'inyuma wa muhungu rero amaze kubimenya wabibonye Mugire vuba zirambwa zo muri Gihati ushize bakuru umusozi gazagutwara umuhigo waje zireke zo katsindwe noneho akira wowe akira Man wikwira noneho nawe akira
uve hano se murenge hariya hariya shaka mwana hariya bazajya batuvunikira nyine izi nizo mbaraga za gihati tuzazirya sha buri munsi muzongere tumenyere mwanjye sha muzongere sha wowe ntabwo witwa busigaye mupanga iki muri iyi minsi yampereye ntabwo ari ibintu oya ndamukunda asigaye mbona nkunda niyo mpamvu rero iyo mbara mbona murebana akana ko mu jisho mukora ibiki byose mbega wowe cyane rwose noneho aho Cecile yagendaga narishimye cyane urankunda rubodiko none umuntu utamukunda ariko ujya umubona ariko noneho kuba umugore Cecile yarajyanye na Gahigi byarakunejeje cyane cyakubya nagize imana numva ngo yagiye niba nigera nasize neza iryo joro nararyamaga mbere nkamurota ndamukunda ariko nasigaye mbona nkunda gusa njye najyaga mbona muri banakana ko mu jisho umureba kureba
yavuye no kumuhiga jibwami muguma murebana sinajyaga mbashira amakenga none ndishimye ibyo cyane rwose yagombaga kundeba ese muno ni mwiza kandi mfitiye agashyari umva nkubwire kuri uri yawe nakwica ariko njye nta gashyari nakugira urabizi mfite umugabo wanjye kandi ndamukunda ntubizi komeza umukunde rero kubera ko kuri uri yawe umuntu wese uzagerageza kumwitambika uzamukura mu nzira ndamukunda cyane na muntu umwe wanjye mu nzira yanjye nawe reka tujyane amazi ku butware bakatwica iko byinshi yeje reka dutare nta kibazo nyine mutumane Iki ni cyo gihe cyo kurangiza gihati. Iki ni cyo gihe cyo kurangiza gihati. Cyayo ndakumva. Kiritunga ndakumva. Makari yo n'abagenzi bawe. basore bandi ubu rero ukuntu ibintu bigiye kugenda tugiye kujya kwihorera kuri gihaha mwabonye ko dutwariye umuhigo wacu twabatabaye umukobwa wabo tubashyira umuntu wafashe ku ngufu mu gihaha baduhemba kutwangiriza no kutwiba umuhigo wacu baratwangirije nta munsi baratubabaje ariko kankwereke Kiritunga ndakumva buriya rero kankubwire n'ubwenge bwawe wihaye ubu ne watumye umuhigo bawujyana wigize umunyabwenge ubu rero wowe iyo utaza kugira umunyabwenge tujya gutabara wa mukobwa wafataga ku ngufu oya nibyo ntabwo baba baratwibiye umuhigo sibyo basore banje nibyo murambabarira kabisa oya ntamuwe oya izo muwe Kiritunga aya makosa yakoze agomba kuzayahanirwa igihe tuzaba twihoreye nyuma yaho ubu mbango wayo igihano Kiritunga byumvishije murambabarira kabisa ibyo uvuze nibyo kabisa cyayo basore banje mwese ubu muhaguruke mujye kwiga gihati nta mbabazi yaba umugore cyangwa umwana cyangwa umugabo oya nibyo ubwo umuhigo wacu badutwaye ngira ngo murabibona ubu gihati iyi ni intambwe ya mbere Kiritunga ateye nk'umuntu nanone waduhemukiye agahita dutwara umuhigo mwese tugiye hamwe icyarimwe nitwikwe mwambara urugamba tujye kwika iki gihati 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 hey koje